reka mwami ubwo twahageze ku bwawe utugirire neza ntihagire usubira nk'uko yaje. Ingo zose ziri perezida ahantu mwami uzigendere mu buryo budasanzwe, ndetse n'izidahari duhagarariye aho twaturutse hirya no hino, mwami uzigirire neza. Tuzi ko tuje kwiga, tuje kukwigiraho ko uri mwigisha mwiza, ngwino ukoreshe umugaragu wawe, umukoreshe nk'uko utigeze umukoresha, kuko uyu munsi ntabwo wigeze ubaho, nta n'ubwo uzongera kubaho. Maze mwami ibyo wateganyije gupfa kuri uyu munsi, ibyo wagambiriye ko uyu munsi avuga, ibyo wagambiriye ko uyu munsi ubwoko bwawe bwumva, ibyo wagambiriye ko mwami bihinduka mu ngo, ibyo wagambiriye ko bihinduka mu miryango, imigozi wagambiriye ko icagagurika, niba wagambiriye kubaka uyu munsi, niba wagambiriye gusana uyu munsi. Rebondre me varia se correbo yanda la maveria sorombre neza. Mwami ntawe ugukoma mu nkokora, ntawe urogoye imigambi yawe, ntawe urogoye imigambi y'ishapuro. Mwami norere igisamprama amarasi kibomba. Turafatanya ibitekerezo mu mitima yacu byose, turabigomorera kubaha Kristo. Turakubita hasi impaka zose n'ibiciro byose kurwanya kumenya Imana. Turasenya ibihome byose umwanzi agerageza kubaka hagati yacu n'abantu, hagati yacu ubwacu, iyo baka mu ngo zose, hagati y'ababyeyi ubwabo, hagati y'abana n'ababyeyi n'abana nawe, turabisenya byose, turabihindura ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze ku mbaraga zawe, urakoze ku nsinzi yawe, urakoze ku rukundo rwawe rutarondorwa, urakoze ku neza yawe idakuka, urakoze ku byo ugiye gukorera ahantu kuri buri wese waje ahantu, kuko ntahuye nawe ngo asubire nk'uko yaje. Urakoze kuri Imana ikomeye, Imana ikomeza, Imana ishoboye, Imana inereye akatromo nereye andamazoro musego. Kandi turagusabye mwami ngo nereye amondere nereye kora ijambo ryera ngo ukanga ubwire ko cyangwa abantu bateranye mu izina rya Imana bari hagati yabo. Mwami urakoze, duhuje umutima tugusaba ngo usane ingo, duhuje umutima tugusaba ngo tugire neza, duhuje umutima tugusaba ngo ukoreshe umukozi wawe nk'uko utigeze umukoresha, duhuje umutima tugusaba mwami ngo ntihagire usubire nk'uko yaje, duhuje umutima tuvuga mwami ngo hano ubwo tuhari ku bwawe, ngwino nawe ubane natwe, uterane natwe, maze ukore ibyo tugutezeho. Buri wese afite icyo agushakaho, buri wese afite icyo agushakaho. Reka mwami ubwo twahageze ku bwawe utugirire neza ntihagire usubira nk'uko yaje. Ingo zose ziri perezida ahantu mwami uzigendere mu buryo budasanzwe, ndetse n'izidahari duhagarariye aho twaturutse hirya no hino, mwami uzigirire neza. Tuzi ko tuje kwiga, tuje kukwigiraho ko uri mwigisha mwiza, ngwino ukoreshe umugaragu wawe, umukoreshe nk'uko utigeze umukoresha, kuko uyu munsi ntabwo wigeze ubaho, nta n'ubwo uzongera kubaho. Maze mwami ibyo wateganyije gupfa kuri uyu munsi, ibyo wagambiriye ko uyu munsi avuga, ibyo wagambiriye ko uyu munsi ubwoko bwawe bwumva, ibyo wagambiriye ko mwami bihinduka mu ngo, ibyo wagambiriye ko bihinduka mu miryango, imigozi wagambiriye ko icagagurika, niba wagambiriye kubaka uyu munsi, niba wagambiriye gusana uyu munsi. Rebondre me varia se correbo yanda la maveria sorombre neza. Mwami ntawe ugukoma mu nkokora, ntawe urogoye imigambi yawe, ntawe urogoye imigambi y'ishapuro. Mwami norere igisamprama amarasi kibomba. Turafatanya ibitekerezo mu mitima yacu byose, turabigomorera kubaha Kristo. Turakubita hasi impaka zose n'ibiciro byose kurwanya kumenya Imana. Turasenya ibihome byose umwanzi agerageza kubaka hagati yacu n'abantu, hagati yacu ubwacu, iyo baka mu ngo zose, hagati y'ababyeyi ubwabo, hagati y'abana n'ababyeyi n'abana nawe, turabisenya byose, turabihindura ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze ku mbaraga zawe, urakoze ku nsinzi yawe, urakoze ku rukundo rwawe rutarondorwa, urakoze ku neza yawe idakuka, urakoze ku byo ugiye gukorera ahantu kuri buri wese waje ahantu, kuko ntahuye nawe ngo asubire nk'uko yaje. Urakoze kuri Imana ikomeye, Imana ikomeza, Imana ishoboye, Imana inereye akatromo nereye andamazoro musego. Kandi turagusabye mwami ngo nereye amondere nereye kora ijambo ryera ngo ukanga ubwire ko cyangwa abantu bateranye mu izina rya Imana bari hagati yabo. Mwami urakoze, duhuje umutima tugusaba ngo usane ingo, duhuje umutima tugusaba ngo tugire neza, duhuje umutima tugusaba ngo ukoreshe umukozi wawe nk'uko utigeze umukoresha, duhuje umutima tugusaba mwami ngo ntihagire usubire nk'uko yaje, duhuje umutima tuvuga mwami ngo hano ubwo tuhari ku bwawe, ngwino nawe ubane natwe, uterane natwe, maze ukore ibyo tugutezeho. Buri wese afite icyo agushakaho, buri wese afite icyo agushakaho. Iminsi myinshi sinzi ko nagusuhuje, nagusuhuze gato.
namwe ntabwo nashobora kubahobera mwese mu basuhuza ariko ndagira ngo geste ntoya gusa ndamukiriza uwo mwegeranye ubwo nijye gusuhuje ukuboko kuba ukwawe ariko kuba ukwanjye. Reka twihute kuko dufite amateraniro yanyu mu kanya. Basabye kuganira namwe ku bintu bijyanye n'amakupure. Turashima Imana. Ndagira ngo mubaze murareba neza? Birabona neza? Bazimya amatara? Bayaje mu ijoro ndamutse gusinzi gaho bayazi ni ikindi kizamu kugira ngo tuzamenye bayazimiriza n'isaha reka tucuguze uburyo umwete. Okay, murabona uriya muhungu n'uriya mukobwa bameze gute? Barishimye ko baraseka? Murabona baseka? Barafatanye, barahekanye, bari kumwe. Okay, muze kumera umuntu usoma Bibiliya neza y'Ikinyarwanda aze kudufasha. Hari amaversi abiri turi bubone umubwiriza 4:9-12. Kadusore pa Bishop adusomere niba ese ukoresha marinette Bishop ijoro ryaje. Yesu yavuze ngo ijoro ryaje umuntu ntabasha gukora. Hari igihe bireba mu ndorerwamo nkabona imvi zanjye nkavuga ngo ijoro ryaje. Okay, waba wahabonye vuba kugira ngo twihute. Mubwiriza 4:9-12. Turakenera mikoro kuko ndabona bafite kamera. Okay, reka Bishop dusome afite mikoro. Okay, juste kugira ngo bije muri ababiri baruta umwe kuko babona ibihembo byiza. Ababiri bagira gute? Baruta umwe. Murabona ko basitse babona iki? Kuko babona ibihembo byiza by'imirimo yabo. By'imirimo yabo ni ukuvuga ngo bafite amaboko ane ntabwo ari abiri. Turi kumwe? Aha, kuko babona ibihembo byiza bagaseka. Kuko iyo baguye umwe abyutsa mugenzi we. Iyo umwe yananiwe undi agira ate? Aramubyutsa. Ni byiza babiri. Komeza. Ariko uguye ari wenyine atagira umubyutsa aba abonye ishyano. Aba abonye ishyano rwose. Nguriya ari wenyine akagwa ntawe umubyutsa, ariko uriya aguye undi aramubyutsa. Maze kandi ababiri iyo baryamanye barasusurukirwa, ariko uri wenyine yasusurukirwa ate? Murabyumva ese gitinda. Umuntu naho yanesha umwe ababiri bo bamunanira. Yego. Kandi umugozi w'inyabutatu ucika vuba. Amen. Zaburi y'127 umurongo wa mbere. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhije ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Okay, nakoze cyane. Aba bantu bombi nk'uko nababwiye baraseka, barafatanya amaboko, barahekanye, bari kumwe, barasusurutse, ni babiri. Higeze kuba igihe kimwe Imana yarebye ibyago igisubiye inyuma isanga umugabo ari mu bwigunge. Umuntu umwe ari mu bwigunge afite byose ariko yabuze amahoro. Ngo umufashe mukwiye ataraboneka. Hanyuma Imana irazira gikemura imuhuriye mukobwa uri inyuma ye. Urabyumva?
ni nk'uko yamuhaye n'undi yamuhaye gutyo. Hari abandi babana babiri kuriya ariko badaseka, sibyo? Hari ubwo bwigeze kukubaho? Birashoboka ko mwigeze kubana mudaseka kandi mubana. Birashoboka ko umwe yigeze kugunda akavuga ngo wawa koma siwe wabishatse. Birashoboka ko ibyo byabayeho, ariko sibyo twifuza. Turifuza ko ibintu biba bizima, sibyo? Hari ubyumva akagira ngo ibyo bihe bibaho. Iyo mwibeshye gato Uwiteka ntamubakire, muhinduka abandi bantu. Ariko ngo iyo Uwiteka yubatse inzu irakomera, ariko iyo atayirimo nubwo abo mubona baseka, hari impamvu ituma baseka, nuko mu mitima yabo hari umuntu wihishe. Iyo umuntu atari muri bo, hari ubwo ibintu bitagenda neza. Ndabaza rero, cyangwa se ikibazo twibaza ni ikibazo kuvuga ngo se urugo ni iki? What's marriage? Mariage ni iki? Marriage fite definisiyo zibiri. Definisiyo imwe seculere y'isi, indi definisiyo iri biblique cyangwa se ubusobanuro bwa Bibiliya. What's marriage? Are you? Okay. Mariage ni iki? Definisiyo ya mbere iva muri New Oxford American Dictionary. Dictionary ya New Oxford y'Abanyamerika baravuga ngo the formal union of a man and a woman typically recognized by law by which they become husband and wife. Baravuga ngo reka mvuge gutya ngo ni union, ni ubumwe bwemewe buri hagati y'umugabo n'umugore, ariko bukemerwa n'amategeko. Typically recognized by law. Mujya kwa jije, mujya mu rukiko, amategeko akabahuza. Ariko umuhungu n'umukobwa ibitsina bibiri bitandukanye, turumvikanye. Nibyo dictionnaire ya Oxford ivuga, umugabo n'umugore cyangwa se umuhungu n'umukobwa bagahura, amategeko akazemeza. Ngiyo ni mariage. Hanyuma umwe akitwa umugabo, undi akitwa umugore. Iyo ni langage yo mu isi. Ubwo nirengagije bya bindi biriho uyu munsi, sibyo? Barimo bavuga ngo umuhungu n'umuhungu bashingirana. Ibyo ngibyo tubaze tujye muri mariage tuzi. Ubu ngubu terme iriho bayita ngo ni traditional marriage. Ni mariage traditionnelle, kuko ni ikintu traditionnel cy'imihango. Ariko ubu ngubu hari za mariage moderne. Mariage moderne, urugo rusa buri ubu ngubu ntabwo dictionnaire buvugaho. Hari ingo z'aba LGBT, lesbienne, gay, bisexual, transgender, LGBT. Ni ukuvuga ngo umuhungu urongora umuhungu, umukobwa urongora umukobwa, umuhungu uba zombi n'umukobwa uba zombi, n'undi cy'igitsina cye akagura ikindi bakamutera ikindi, transgender. Iyo niyo LGBT community. Ibyo murabizi muri Amerika. Ibyo si byo mvuga. Hari mariage ya kabiri rero, hari definition ya kabiri iva muri dictionnaire bita ngo ni Becker's Evangelical Dictionary of Biblical Theology Marriage. Iyi dictionnaire aba evangelike bakoresha muri theology. Bavuga kuri mariage. Iyi niyo nshaka gutinda kuko turi abakristo. Iravuga an intimate and complementing union between a man and a woman in which the two become one physically in the whole of life. Ngo n'ubumwe bwuzuzanya buri hagati y'umugore n'umugabo, bituma ababiri bahinduka umwe mu buryo bw'umubiri physically, ndetse no mu buzima bwose, mu mibereho yose bakabumwe. Iyi definition murayiva neza? Okay. Ni yacu y'abakristo iva muri dictionnaire ya Becker. This second definition
definition reflects, iyi definition ya kabiri cyangwa se ubusobanuro bwa kabiri bwa Beka reflect the God ordained ideal for marriage from the beginning. Iyi irerekana neza igitekerezo cyane urugo Imana yarashize muri ideyale. Uru ni rwo Imana yaremye. Urugo Imana yaremye ni urugo rw'abantu babiri bagiye guhurira hamwe bakaba umubiri umwe mu buryo bwa fizike ndetse no mu buryo bwabo bwose. Gusa ibyatinze kubera the fall has made the divine purpose and the function of a marriage. Ibyaha byateje akavuyo rwa rugo twabonaga ruri ideyale nyarugo ruhindurwa kubera intege nke kubera ibyaha zari zibije mu isi. Turumvikanye? Rumaze kwinjira rero ibyaha bimaze kwinjira urugo rwatangiye kugira indi shusho. Ndagira ngo mbabwire urugo rujyanye komeza enada muri anthropologie rero y'urugo uko amago ubungubu ameze. Urwa mbere nababwiye n'ubwo muri Edeni urwaje kuzaho kubera imico rero kuko icyaha cyarinjiye rwa rugo nyakuri authentique rw'Imana rutakaza isura. Haza noneho urugo anthropologique rw'imihango rw'imico rw'amakibikiri. Urugo rwa mbere hano tubona n'ubwo bita endogamy. Endogamy ni uruhe? Endogamy ni abantu bakora ubukwe cyangwa se bubaka urugo ariko bishingiye ku bwoko bwabo, ku myemerere yabo, badashobora kurongora hanze y'ubwoko bwabo. Iyo ni endogamy. Ni ukuvuga ngo urugero ni nk'Abayuda, Orthodoxe juif, Abayuda bategeka umukobwa w'umuyudakazi kurongora umuhungu w'umuyuda. Abisilamu ni ubwabo bwonyine bakabanaho. Donc ni classe y'abantu bavuga ati twebwe ntiturongora abanyamahanga, ntiturongora abatari twebwe, ntiturongora abatari bene wacu. Iyo ni endogamy. Hakaba nano aho muri anthropologie hakaba iyindi ya kabiri bita exogamy. Iyi exogamy ni iki? Iyi aho bemera ko umuntu yajya hirya iwabo, wajya hakurya y'ubwoko bwanyu. Ni ukuvuga ngo ushobora kurongora mutari wene wanyu. Uru nabwo ni biremewe ko wabikora gutyo. Hakaba n'undi bita ngo ni monogamy. Monogamy ni ukuvuga ngo ni umuntu usazana umugore umwe cyangwa umugabo umwe. Ni ukuvuga ngo ndarongoye n'uyu nta wundi, cyangwa se ndarongowe n'uyu mugabo nta wundi. Mumbabarire kubitindaho kubivugaho no kugira ngo tuze kumva misi y'urugo ninjya kujya hariya. Hakaba urundi bita polygamy. Polygamy ni iki? Polygamy ni umugore cyangwa umugabo ufite abagore benshi cyangwa abagabo benshi. Ukaba ufite umugore, ukaba ufite undi Felix, ukaba ufite undi hariya n'undi hariya, cyangwa umugabo cyangwa umugore akaba afite abagabo benshi. Ça dépend la carte. Hakaba rero icyo bita polygyny. N'ubwoko bwa gatanu. Polygyny ni iki? Ni guha umugabo afite abagore benshi. Hakaba yindi ngo ni polyandry. Polyandry ni iki? Ni igihe umugore afite abagabo benshi. Ibyo byombi nibyo biva muri polygamy. Umugore akagira abagabo benshi n'umugabo akagira abagore benshi. Zenda bamwe mu mico yanyu ni mushobora kuzumva ariko hari imico ibigize. Umugore akaba afite abagabo benshi cyangwa se umugabo akaba afite abagore benshi. Ayo mariage yose mvuze araha ku isi, mu bihugu byinshi, mu bihugu bimwe, mu mico imwe, mu bantu bamwe. Ibi byose zenda abantu ndimo muhira mwemwe murakijijwe cyangwa se muva mu bihugu
bitagira ibyo, ariko abandi byo ni ibintu bisanzwe mu mico imwe. Impamvu y'urugo ni purpose of marriage. Nabanje kubabwira urugo Imana ivugaho nuko abisi baruvuga. Abisi bavuga ko urugo ari urwemejwe n'amategeko, ariko Imana ni ubumwe no kuzuzanya, ababiri bagahinduka umwe. Ariko isi nanone kubera ibyaha yiremeye uburyo bwinshi, bamwe bakarongorana ubwabo, abandi bakarongora hirya y'iwabo, umugabo akagira abagore benshi, umugore akagira abagabo benshi. Ibyo nabyo ni mu mico y'abantu. Purpose ya marriage rero, intego cyangwa se impamvu ya mariage, the purpose of marriage is to reflect the relationship of the Godhead, divine nature, and to serve Him. Impamvu ya mariage cyangwa se y'urugo ni ukugaragaza cyangwa se kwerekana ubusabane bw'Imana no kuyikorera, ubusabane dufitanye n'Imana no kuyikorera, kuko Imana iba mu butatu. Imana niyitegetse n'iri hejuru. Urugo rero nabwo Imana yarushijeho kugira ngo yayirarishe kwa gutegekana cyangwa se bwabuzuzanye, ariko harimo kubahana bibashe kuba. Uko Imana isumba byose, ni nako no mu rugo itwigisha iyo iyirarishe, uko kurutana cyangwa se nimvuga kurutana si ugukandamiza mu byumve muri sanse mvugamo, harimo kubaha inzego. Ikindi nanone no gukora uko Imana yadukoreye, natwe niko wagomba kwikorera. N'ubwo rugo rero birarefureta, biragaragaza imikorere y'Imana. Urugo ubundi intego yayo no kugaragaza imikorere y'Imana. Reka tuvuge ko urugo is a very important institution to humankind. Mu bantu cyangwa se mu buzima, mu mitegekere y'abantu, urugo niko rwa mbere, niko rwa mbere gusumba izindi nzego zose zibaho. Mu isezerano rya kera dufite urugo, mu isezerano rishya ryitwa itorero. Itorero n'urugo ni ibintu bifatanye. Imana niyo yashingiye Adamu na Eva, niyo yubatse urugo. Mu isezerano rishya Yesu aravuga ngo nzubaka itorero. Tuvuga ngo itorero tukunze kuryita ngo ni umugeni wanjye wa Kristo, nibwo rugo. Tuvuga ngo iyo urebye isezerano rya kera ryose, isezerano rya kera ni amafamiye, ni imiryango. Rugenda rukurikiza umuryango kuva kwa Adamu ukajya kwa Seti, ukamanuka ukazagera kwa Nowa, ukajya kwa Shemu, ugakomeza ukajya kwa Aburahamu ugakomeza ukagera kwa Isaka, Yakobo, abana 12 ukagera kwa Yuda, muri Yuda ukazakomeza ukagera kwa Yesu. Ayo ni amafamiye. Afite abahanuzi bavugaga babwira amafamiye. Isezerano rya kera ryose ni famiye, ntabwo ari imigani, ntabwo ari histoire, ni amafamiye, kuko niho Imana ishira icyubahiro cyayo. Kandi amafamiye, ifamiye Imana akurikiranye yari ifite abana bangahe? 10 bangahe? N'ababiri bene Yakobo bari bangahe? 12. Imana igenda ibakurikirana kugeza Kristo abavukiyemo. Yesu rero nawe aje ahitamo abantu 10 bangahe? N'ababiri arabakurikiza, nabo baragenda ku isi yose. Umuryango ubundi wagombaga kororoka ukabyara abantu basa n'Imana. Nuko ngo Adamu yavutse yabayeho afite ishusho y'Imana. Abana bose ba Adamu bakagombye gusa n'Imana. Imana ibaha mandate yo kugenda babyara ngo bororoke, babyara utumana. Bukeye Satani araza ateramo ka virisi, udushitani dutangira kuvuka mu bantu. Igihe cy'umwuzure Imana ibakuraho, kuko icyo gihe hari hamaze kuba ibivange by'abantu n'amadayimoni. Bamaze kuba Imana ibakuraho, hasigara umuryango wonyine utarabaye korompi. Igihe cy'umwuzure, ndibutse ko kuva igihe cya Adamu kuzageza igihe cy'umwuzure, icyo gihe hari famiye.
iyo famiye yari hari rero yari imaze kuba korompi. Muri Edeni Imana yaravuze ngo uyu mudamu, ngo muri uyu mugore hazavamo umuntu uzakandagira iki? Inzoka. Murabyumva ngo abikandagira agatsinsino. Kuva icyo gihe Satani ntiyaryama, agenda ashakisha mu bakobwa. Nicyo gihe yamanuye abamarayika baguye, abanefilimu baraza batangira gutongoza abakobwa bo ku isi, barabatereta, noneho batangira kubatera amada, kuzarana nabo. Aho niho havuye abajeyo muri antikite. Icyo Satani yashakaga ni iki? Satani yifuzaga ko hazava wa wundi uzamukandagira. Ashaka kuzara raseze, ashaka kubyara abantu kugira ngo batazamutera. Imana ibibonye nayo, abo bose bicisha umwuzure bakuraho. Iravuga ngo nta bantu bazima bakiriho, uretse gusa abantu 8 basigaye. Umubare 8 n'umubare w'itangiriro. Donc new beginning. Muhibere Imana, muri inyungu muhibere. Nino ni mutanga babiri. Abo mu gihe abana. Okay, anyway, reka tukumvikane. Satani amaze kubona ko hari abakobwa barimo bavuka n'ibindi, ngo birashoboka ko muri aba bakobwa hazavamo umuntu uzabyara wa wundi muri Edeni Imana yavuze. Noneho imanura abamarayika bitwa abana b'Imana. Abo bari abadayimoni baguye bavanye na Satani 1/4 mu ijuru. Igihe Satani aguye, ibyo ndimo ndavuga igihe cyambere ya Delige. Igihe cyambere ya Delige, kuko habaye hari ibihe 14 zabayeho uhereye ku kuremwa kubaho. Igihe cyakera isi itararemwa, ijuru itararemwa, icyo gihe cyabayeho. Bukeye habaho igihe cya Lusiferi, bukeye habaho igihe nanone Imana yongeye kurema isi n'ijuru, irabirema ibikuye mu mwijima, kuko isi ya mbere yari yarishwe na Satani igihe yamanutse ava mu ijuru, yamanukanye uburakari, arayirimbura yose, yuzuza amazi. Nicyo cyatumye Imana yongera gukura isi mu mazi. Icyo gihe cya creation, cyo kurema, niho duhera. Hariya mu Itangiriro igice cya mbere n'umurongo wa mbere, ngo mbere na mbere hari Imana. Ku murongo wa 2 isi yari yuzuye umwijima. Hari distance hagati y'umurongo wa mbere n'uwa 2 ifata nk'imyaka n'imyaka. Aho Bibiri ivuga ngo Imana yongera irarema ikura isi mu mwijima. Yari irema isi yindi ya kabiri. Nicyo gihe habaga inyamaswa bita ba dinozore. Za dinozore zabayo kera cyane, zahinduwe n'umuriro n'amazi icyo gihe. Hanyuma habaho igihe rero umwana w'umuntu yabayeho ari innocent, nta cyaha azi. Muri innocence ni igihe cya Adamu. Bukeye umwana w'umuntu amenya ubwenge, ni igihe baguye. Bukeye rero haza kuza icyo bita guverinema y'abantu. Ndavuga institution yashyizweho, guverinema y'abantu. Abantu bashyizeho guverinema ya mbere mu Itangiriro igice cya 11, igihe haje umugabo witwa Nimurode yakomokaga kwa Hamu bene Nowa. Abana 3 ba Nowa bacitse icumu y'umwuzure. Bari bafite abagore 3 na nyina na se, bose bari 8. Umubare 8 n'itangiriro ry'ubuzima. Abo bamaze kuva mu mpuge. Igice cya mbere nicyo muzi abazungu mubona. Abangaba bazamutse mu Rusiya bakazino, abakokeshiyane bari bakomoka kwa Yafete ni kwa Gomer ni mu Rusiya. Icyo gice cyose barazamuka mu misozi y'Urusiya, harimo n'Abahindi, harimo n'Abashinwa. Ikindi gice cya 2 ni cy'Abayuda gikomoka kwa Shemu. Igice cya 3 ni cya Hamu, abaribo birabura bafite uyu mubiri. Abirabura rero bakomoka kwa Hamu, abazungu bakomoka kwa Yafete, naho abandi bakomoka kwa Shemu. Ayo n'amagukora 3. Ushobora kubaza ngo ese ni gute ibara ryaje umwaka w'abazungu abandi? Ni ukubera miliye bagiyemo. Uruhu rwa mbere rwatangiye n'uruhu rwirabura. Adamu yari igikara, Adamu yari umwirabura, kuko ijambo Adamu, damu n'amaraso ni umutuku. Donc uyu mubiri wacu ntabwo ari umuzungu, ni igitaka ntabwo ari ikizungu, ni ikirabura. Adamu biva mu gitaka. Muranyumva neza? Good. Uwo ni wo mubiri rero. Abandi bagiye batakaza uruhu rwabo kubera imbeho, bazamuka mu misozi, iriya misozi ya Caucasia mu Burusiya, bazamuka bagenda za Mongoli n'ahandi. Ariko uruhu rwatangiye n'uruhu mureba. N'aba Abrahamu ubwabo bari igikara, n'igihe cy'aba Yosefu bari igikara. Igihe Yosefu yagiye muri Afurika, muri Egiputa, bene wabo baraje baramuyoberwa, batangira kumuinterpreta kugira ngo yijijishe. Ntibari bamenye uwo ari we, kuko yasaga n'Abanyegiputa. Abanyegiputa b'icyo gihe barabirabura. Muranyumva? Igice cya 11 rero hajyaho icyo bita umunara w'i Babeli. Umuntu wa mbere wazanye civilisation yari umwirabura yitwaga Nimurode. Nimurode akomoka kwa Hamu. Hamu no mu
akushe. Mwibuke ko icyo gihe Edeni, iyo Bibiliya ivuga Edeni, igice kinini cya Edeni cyari muri Afurika, ikindi cyari muri Iraq. Ariko aho umuntu wa mbere selon les historiens yavuye, abahistoriens bavuga ko yavuye umuntu wa mbere muri Afurika, hariya Tanzania. Mu bascientifique, inyamaswa isa n'umuntu uyu munsi bayisangana muri Afurika. Ziriya ngagi mubona, ziriya ngagi ni ingagi zisa n'abantu. Niba bemera ko evolution ibaho, bavuga abantu bavuye mu nyamaswa, nuko ko inyamaswa yeruka isa n'umuntu bayisangana muri Afurika. Icyo gihe Bibiliya ivanga umwana w'umuntu ngo bahaguruka berekeza iburasirazuba Ishineyari. Immigration ya mbere yabaye abantu bava muri Afurika bajya muri Iraq. Muranyumva neza? Muri Iraq mu gice Ishineyari ni hehe uyu munsi? Ni muri Musole iriyo muri Iraq. Ni ukuvuga ngo abantu ba mbere bavuye muri Afurika yo hagati baragenda berekeza iburasirazuba, niho bashinze iminara miremire iyo bita zigurate. Iyo minara miremire rero abaperezida wayo yubaka ampire nini, ampire ikomeye cyane. Murabyibuka ngo mureke twiyubakire umunara tuzagere ku Mana. Bari bafite ururimi rumwe, sibyo? Bari bafite icyerekezo kimwe tujye iburasirazuba, bari bafite umushinga umwe twubaka umudugudu, bari bafite vision imwe tugere ku Mana, hanyuma barakora bose. You remember the history, muribuka histoire. Amen. Amen. Uwo munsi nicyo gihe abantu bavuye mu cyo bitaga ngo ni bavuye muri innocence binjira muri conscience ibitekerezo, umutimanama, binjira muri gouvernement. Icyo gihe politike yatangiye. Politike ihera ku munara w'i Babeli. Politike ntiyaremwe n'Imana, gouvernement ntizaremwe n'Imana, zaremwe n'abantu. Icyo Imana yaremye ni umuryango n'itorero. Amen. Nizo institution zonyine zashyizweho n'Imana. Ibindi ni abantu bagiye bakomatanya bashira. Ariko institution zizwi zemewe n'Imana ni itorero na famiye. Hallelujah. Okay. Nta gihugu cyabaho, nta kintu cyabaho hatariho umuryango. Ndabeshye? Byose bikomoka he? Umuryango. Bibiliya yose iyo uhereye mu itangiriro ukazageza mu ishurirwa bavuga umuryango. Batangira buri muri Edeni, tukaza kurangiza ngo twese turi hamwe, sibyo? Ngo mwuka niki n'umugeni, baravuga ngo ngwino. Nicyo jambo rya nyuma rihero. Donc batangira bavuga Imana ishakisha Adamu mu muri Edeni. Adamu muri bigasoza bivuga ngo umwuka n'umugeni barahamagara ngo ngwino. Ngo nabo baravuga ngo hamendaje. Oh, hallelujah. Hallelujah. The nature of marriage, nature cyangwa se ikiranga mariage ni iki? Number 5. Ikiranga mariage ni complementarité, ubwuzuzanya. Umugore akuzuzanya n'umugabo. Iyo ikintu cyavuyeho ibintu biba byataye ishusho. Ubwuzuzanye. Bibiliya ivuga ngo umugore yaremwe nk'umufasha ukwiriye, a helper suitable. Umufasha ukwiriye, a helper suitable for the man. Mugiye burayita ezer kenegdo. Nuko ngo umufasha ukwiriye, ezer kenegdo. Arakwiye do niko kwambara urukweto rugukwiye. Nambara namba 14. Ajeni 14 ni 13 kanini. Biterwa n'igihugu nibagiwe. Haraho nambara 46. Ahani nambara 45. Biterwa n'igihugu. Italiano zigomba kuba ari 46. Inyamerika arubwo ari 44. Kuko ibintu tuzanye zigira forme n'ibintu bibatara ibiraho. Ibintu z'abanyamerika nizigira Italiano zigira agaforme kaziye Italiano kubera ko ikirenge kaba gafite umuntu gasonga yari bisaba ko umuntu yambara 46. Rero kugira ngo mbone birato mbaza gusenga. Bona urukweto maze gusaba Imana kugira ngo ibe urukweto rwiza. Hari igihe rero mbwiriza mu rusengero kubera ishati nambaye, ikoti nambaye, ipantaro nambaye, kaba afite urukweto rwiza cyane bijyanye n'icyo bita ngo ni matching. Ariko rwa rukweto rukanja kuko rutamfashe kandi nanjye nanze kurureka kuko urasa n'ibyo nambaye. Kuko
ariko noneho nkaza ku cyumweru nigisha nk'amateraniro 3 kabwiza nageze hagati nkumva urangiye pe rukandi abantu bakagira ngo ndi mu mwuka akabugo amarira tonyanga akaza yafata pastor yabifashe nawe urimo rurandinda uranje wanyishe icyo gicyo nkora kugira ngo ntagaho hantu bitambingiza nyine mu mwuka narangiza ngahamagara mu pastor tirangizanya nabo mukabwira ngo nafashwe n'umugano nagiye muri biro guhindura bahita gahindura cyangwa se nabona byakomeye cyane kazikuramo kubereka ko nubashimana ndahi imbere mose kuramo inkweto uhagaze nahera kazikurira ngo pastor wacu yaciye bugufi uyu munsi nabo rwandiye rotovateza Imana rero yahaye Adamu umugore umukwiriye hari abareba rero dusura twiza kugira ngo ni ugukwiriye akareba agakobwa kize n'agahungu nguriya rero ukwiriye nawe n'urukweta rukuri mugabo igihe cyose mu ntonganye no mu ntambara mugabo mu Rwanda kuko wazanye agasura ariko ndi wazanye urukweta rugukwiriye natire ya mariage urugo ubundi umuntu yagahumbye gukwira mugenzi nibwo Imana yaremeye Adamu ahantu yari afite n'ikinogo icyo araza arakuzuza Yes, it's true. Hallelujah. Hallelujah. Kuko umugore ukwiye ni Imana iva ku Mana. Ntabwo ari shwa, ntabwo ari igitekerezo cyawe, ntabwo ari ubwenge bwawe, ni Imana imuha. Nawe ibindi byose ni ugushaka ibimwakira. Uze kubaza abakobwa ko bati umukobwa aza ngo pastor mundashaka gusenge ngo umuhungu muremure w'igikara sindumva bavuga inzobe sinzi ikibazo abakobwa bagira na n'inzobe kandi nabo n'inzobe ikindi ajya kubwira ngo ndashaka umuhungu muremure kandi anica n'aka kameza karaha noneho wareba umwe arayica kuko n'undi arayica ikindi byenda ku mahirwe make uyu mukobwa mugufi yize kubera ibibazo yagize umuntu ashaka umudokiteri noneho umuhungu agize kuba muremure agize kuba igikara agize kuba dogiteri uyu ngiyize ni mugufi n'iki ndashaka gucapira iyo mugabo akenshi twarabacapse zizacapa kugira ngo mutahe munezero turabisengera ariko n'igicabo kuko abayakire nakujije amahoro ko bamufakazi wo muri Luka 18 Luka 3 aho uyu mukobwa kwiyigwaga gupfuka mama Mana turareba umuhungu muremure w'igikara w'umudokiteri turamuremeye agataha nezerewe hari n'ubwo ariko Imana ibikora kubera kuresisita akabanza ikamuza Imana yabwiye Isirayeli ngo mwasabye umwami ntashaka ngo bukenda barakara ngo none ngo wabara n'iby'abikorongoma mwasabye ko bitabatabara ku rugamba ngo nabo bahaye mu burakari ngo yewe Isirayeli muririmbuje ngo kuko wanyuze n'umuntu ugashaka ushaka hari gukora Imana ikaguha icyo hanyuma kikamuhana urugo rero rw'ibivu ni urugo rw'abantu buzuzanya si urugo rw'abantu byirirwa baterana amacumu turumvikanye aha icya gatandatu hari imirimo ibiri ya ngombwa two specific functions y'urugo itangiriro rimwe 28 rw'Imana rubaha umugisha iravuga ngo nimwororoke mugwire muzuze isi mwimenyereze ibiyirimo muyitegeke Imana yasoze umugore n'umugabo kuzuza izi nshingano zombi ijambo rya mbere ni procreation iri jambo riri mu bintu bibiri hari ukurema no kongera kurema cyangwa se korora uvuga ngo uyu ni umurimo ukomeye cyane Imana ni Imana ya sisiteme y'iki sisiteme ni imikorere ushyiraho waba udahari ibintu bigakomeza kugenda udahari turatumvikanye iyi tandukanye n'abantu batagira sisiteme twebwe abanyafurika ntitugira sisiteme ntituzi gushyiraho sisiteme ko tuba dusigaye ariko ibintu bishoboye kubera iyo upfuye nibyo bateze gusubira ariko igihugu umurimo aya mazu mbona basi na basekuruza bayubatse mu 1900 ariko abana babo kandi bizaje ariko twebwe baraba imyaka 10 ishize barakeye ariko muri iki gihugu cyubakise kugerera ngo kwese nyamara twebwe
bibuka gusa amazina yabo abakene nabo mubabarize siko bimeze abakene barakize umuco wo kuvuga abatarashakirwa bagahera ubundi ko tubashakira abantu bajya basuzuma kuko bateye imbere ariko iyo ufite bizakomeza mu myaka 10 iri imbere ikibazo ni uko tudashyira muri sisiteme imana imaze kurema adamu na eva yarakoze imaze kurema adamu uwo arazaza bitoro kandi ni shefu bikanani y'ibihugu akakazina procreation bati nani mukomezi imana ikamuha abana arangiza ikahagarika kutara umugore wawe abana babo bakomeza donc iyo ni sisiteme barabona nikora muri factory y'inkoko zigenda kugeza iyo wibeshye bakaritse bonyine haza inkoko 10 cyane mu kadomo abakoze muri factory barabizi cyangwa bakanakoza yiwe ni ukuvuga ngo ugomba kubihagarika niyo mpamvu bibiri ivuga kuza kubiza bigomba gukomeza naho imana ya sisiteme imana iyo mu isi yari n'umwijima ngo umucyo umurika n'umwijima imana imaze kwibona ko itazahora n'amaso ari muri iki isi kuko ari umucyo ihasizeho ibiva bibiri izuba rikora amaboko ukwezi kukurusha donc sisiteme n'igendere bivuga hanyuma wazuba ukikije imana igihe cyose yavuga ngo ntazi umugabo ngo izuba n'ukwezi ngo bikiri mu imbabazi zanjye zanzitswe kuri mirongo imana ikomeza icyaha n'umugabo w'ezeransi ukwezi izuba kuko ni sisiteme yashyizeho inzu yigenderera umunsi uzahura nawe bibiri yavuga ngo izuba rizahagarara n'ukwezi ngo ntizamurike nitubana nayo izamurika ariko tukiri ku isi yashyizeho igikora sisiteme vuba sisiteme kurema kw'imana rero yagukishije umugore n'umugabo niyo bagomba kureba niyo mpamvu iyo umugore adafite umwana iyo umugabo atabyara tugomba kumusengera ngo abyare ni inshingano y'imana yawe procreation tugomba kororoka no kugwira icya kabiri ni dominion guteka ruling and subdue birerekeye ngo mwitegereze kw'ibimenyetso biri ariko ni guteka umwana w'umuntu yavukanye gutegetsi neza niyo mpamvu yubaza imana kubona umwana w'umuntu isi mutegetsi baje mutegetsi imana yarabaye cyane bibera mu gukora icyaha n'imbatanye icyo zaba imana kubona umuntu ukora utegeka none icyaha arategeka uragaruka ko warangiza yose icyaha ko ujyana ukabana ugafata amafaranga y'isukari mu muntu nawe bikababaza imana wewe wo gutegeka amafaranga si bwo gutegeka iyi size zakagutegeka murabona umunsi twiga kwigipima y'ibi ariko imana yarahaye umwana w'umuntu ibintu nibyo byamuka wibintu byarakize yamuhaye ibintu kubyara no gutegeka umutegetsi gukora ibintu icyazanye Yesu kuri isi mu gitabo cyabo kizahise gatanu 10 Biblia yavuga ngo yaratambuye akabwira abami n'abahanzi ngo tuzimane n'isi yaragize abami n'abatambuye bazina mu isi gatanu 10 donc dufite gutegeka dufite ntitugomba ko ngo turaba bacu umuntu ordinaire ashobora kuba iki ashobora kuba iki extraordinaire bivuze ko rero twahawe gutegeka uzi icyabaye satani yaraje gusa aragitwara abajya mu butegetsi umunsi Yesu yasenga mu gutari iminsi 90 satani aramubwira ngo emera upfukamire ngo kuko iyi si iri mu nara n'itaha ngo nanjye ndari kupfukamira Yesu aramubwira satani viyo tugerageza imana yawe tujora gupfukamira hari uburyo yabimwambuye harangira kuyobora nawe twari rwose mbese mu ijuru ngororane n'abahamagaye umubwira kubyara udufuri twa satani Kayini atera umuruguna iyo yari imana karaga satani Kayini karaga satani donc ubundi Adamu yagomba kubyara imana ariko umushitani butangira kwinjira mu bantu bukeye haza Adamu wa nyuma avuga ngo Adamu wa nyuma ninde ni Yesu Adamu wa nyuma we atubyaza umwuka n'amaraso
amaze kutubyaza umwuka n'amaraso, aratubwira ngo rero mwe mwavutse ubwa kabiri mwabatijwe batizo no kwimikwa mu mazi, ni ukuvuga ngo mwe mwimitswe mu izina rya Data, mukimikwa mu izina ry'Umwana, mu izina ry'Umwuka wera. Bisobanuye iki? Iyo umwana avutse yitwa izina rya se. Rero natwe twimikwaga mu izina rya Data, mu izina ry'Umwana, mu izina ry'Umwuka, uvamo ufite identite y'Umwana. Warangiza rero akavuga ngo nimugende muvuge ubutumwa, mubwirize abantu bose, mubahindure kuba iki? Abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'Umwuka wera, ngo mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose, ngo dore ndi kumwe namwe kugeza. Iryo jambo ngo mubigishe ni ijambo ririmo training. N'abana b'Imana ariko bakeneye kuba training, noneho biga ingeso z'ubumana, bagendere mu bumana, isi yose muyihindure. Misiyo yananiye Adamu wa mbere, Adamu wa nyuma niyo yaduhaye ngo tugende tubwirize abantu nabo base n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Uvuga ngo uwa mbere we yagombaga kubyara biciye mu mbuto y'umugore n'umugabo, bakabyara basa n'Imana. Ariko ubu ngubu noneho Petero yavuze ngo hari imbuto itangirika. Iyo mbuto itangirika ngo nimugende muyitere iyo ntanga, muyitere mu bantu bakizwe base n'Imana. Iyo niyo misiyo twahawe. Hanyuma aho tuciye hose tukaba abami tugategeka. Iyo ubazanye ku Mana ubu umwami wawe, ariko tukaba dufite umwami w'abandi w'abami. Umwami w'abami ninde? Kuki yitwa umwami w'abami? Iyo impamvu yitwa umwami w'abami si uko Yesu ari umwami w'abami b'abapagani, no, nuko kuri we isipoze ko wowe wamumenye uri umwamikazi. Rero nawe ni umwami wa Yesu. Si umwami w'abami b'isi, no, Yesu ni umwami w'abami twe twakijijwe. Haleluya. Urugo rero, urugo rugomba kuba rufite inshingano ebyiri: kubyara no gutegeka. Ariko marerezema indwara ziradutegetse, ubukene buradutegetse, agahinda karadutegetse, gushwana biradutegetse, twatakaje agaciro k'urugo. Icya karindwi, urugo ni ukubana akaramata, permanent union and commitment in couple. Kubana burundu mudatandukana. Hariho commitment, ibyo mwemezanyije, hariho na permanent union, mukabana igihe cyose. Amen. Hallelujah. A new permanent union niyo bita ngo ni cleaving, kuba hamwe, guhinduka umwe. Muri Genesis 2:24 itangiriro 2:24 bavuga icyo bita strong bond between the members of this union. Kubana kugira ntiyagire ubatandukanye, muba mumeze nka sima, bateye nka sima, umuntu akabura hwacyo. Ubwo nibwo rugo ideale rwa rundi Imana yagambiriye. Simvuga amago y'ubu ngubu mu bandi minsi ibiri kwa mwatani, ndavuga urugo Imana ifite mu mutwe wayo. The marriage bond was to be permanent. Yes, separation or termination of the marriage union was not an option before sin entered the world and death with it. Gutandukana kw'abashakanye kibyari muri gahunda y'Imana yashizeho. Ibyo ni ibyazanywe n'integeke z'abantu. God's ideal was for marriage to be permanent and exclusive. Urugo rwagombye kuba ruri permanent kandi nta wundi uvogera. Ntawe uvogera. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ashimwe cyane. Oh, haleluya. Ibyo mubona uyu munsi birimo nuko icyaha cyinjiye mu isi. Icyaha kimaze kwinjira mu isi, hari ibyabaye, ibintu byinshi byarabaye. Separation zirinjira, divorce zirinjira. Divorce irinjira. Divorce yazanywe n'icyaha, kuko ibyanditswe bivuga. Kubana karamata cyangwa se byasezerano ry'iteka byagaragazaga abavukana abashakanye bakagombye kubana burundu badatandukana, kuko tubisanga mu Migani 2:17, Malaki 2:14. Donc ibi ni ibyanditswe byose. The other slide hii wala no aho covenant commitment nuko kubana ririya sezerano ryo kubana ni isezerano rigaragaza abantu babiri bemeye
kumvikana ku bana badatana. Imigani kabiri 17, Malaki kabiri 14. Icyiza hazazanye n'ikirere. Icyaha cyazanye polygamy. Polygamy ni umuntu kugira abagore benshi. Icyaha cyazanye concubinage. Concubinage no kugira umugore wemewe n'abandi bose ugenda iruhande mukabyara. Icyaha cyazanye incest, gusambana kw'imiryango. Icyaha cyazanye iki? Ubusambanyi, adultery. Icyaha cyazanye rape gufata ku ngufu, viol. Icyaha cyazanye iki? Cyazanye prostitution, ubusambanyi bugamije inyungu. Icyaha cyazanye ibibi byose ushobora kumva, kinds of immorality. To damage or destroy the marriage relationship. Marriage commitment are violated. Rwa rugo ya mariage Imana yavuga itakaza agaciro. Haraba divorce izanwa n'ibyaha. Premarital sex. Abana b'abakobwa gutangira gusambana bakiri bato n'abahungu batarubaka. Umuntu agataha atari isugi. Bibiliya ni konsekansi z'ibyaha. Ubundi umugore agomba kuba vierge n'umuhungu agomba kuba vierge. Imanzi n'isugi. Ariko ibyo kubera ibyaha babikorera kandi bagenda bazira. Couple living together out of wedlock would never have occurred had not sin entered the world. Amago mubona yatandukanye atandukanye nuko icyaha cyinjiye mu isi. The fall severely damaged the marriage relationship. Kugwa k'umwana w'umuntu ikintu cyane cyabaye affected ni mariage. Umunsi umwana w'umuntu ntabwo icyababaye icyakomeretse cyane. Biblical advice, hari icyo Bibiliya itubwira cyangwa se inama za Bibiliya number 8. Babare birimo nihuta gatoya. Biblical advice for marriage to function now according to God's ideal. Believers in Christ need to marry only believers. Kugira ngo uzagire urugo buzima, ubundi abakijijwe bakagombye kurongora abandi bakijijwe. Apana gukizwa uzakiza, kurongora uzakiza. Goreka muzana azakirizwa mu rugo, ntituzi uzakiza undi, ntituzi uzajyana undi. Kuko sitwe tuzana abantu mugakiza n'Imana, sitwe dukomveka abantu n'umwuka we. Iyo wizaniye rero uzakiza, ntugutangiye kurwaza muri fiançailles. Ibaze rero nugera muri mariage zawe bimeze gute? Biragoye. Whenever God directly brought a man and a woman together in marriage, both were believers. Muri Bibiliya twajya twibona Imana yihuza abantu bafite imyizerere, abantu bafite gukizwa bizera. Gusa ubundi tukimenya bizera abari. Usanga abantu b'abahungu mu rusengero abapagani, ugasanga abakobwa n'abapaganikazi. Ntitukimenya kurongora ukijwe n'udakijwe. Hari uko ati ngewe umupagani wanjye wari hanze afite ingeso nziza kuruta abarokore birirwa basimbagurika. Akavuga ati se none ngewe ni pasiteri. Icyo gihe natwe n'ibibazo turi mu bibazo zadukomplize ntitukigira igisubizo. Igisubizo gusa ni kimwe, ni ugusaba Imana ikaguha ukijwe. Kandi gukizwa si hanze, gukizwa ni imbere. Nubana n'umuhungu mukaba n'umwaka 2-3 mukira abafiyanse atarakubwira mu nsoma nkoraho uzamenye kuri bose. Naho mutangira umunsi wa mbere wo koga gatangira kuguhuna nawe utokesha kibisha. Kuko ibintu biba byatangira. Nubwo mwamuririmba muri korali fukuze. New Testament believers are also not to be unequally yoked with unbelievers. Bibiliya ivuga ngo abantu badahuje kibaza. Iri jambo unequally yoked muzi ibimasa byahindaga bifite imbago mu majosi. Voilà. Unequally yoked no kuvuga ngo ibyo bimasa byombi bigomba kuba biresha kugira ngo bibashe gukurura isuka iri inyuma. Ariko iyo kamari kagufi ikindi kiri kirete ushobora guhima. Inako bimeze rero urugo rwawe rumwe ari hasi n'undi ari hejuru rukomeza rugira ibibazo swate uhejuru aravunika cyangwa haruguru y'isuzu hasi usanga mufite ibibazo by'ama fracture muri famille. Hari affection haze infection. From wedlock to deadlock. Ndagira ngo mureba abantu. Murabona bari abantu. Batangiye kuriya murabona ziriya mpeta zo. Murabona izi mpeta ziri aha. Bariya bari mu cyo bita wedlock. Wedlock, the state of being married.
yakuyemo impeta aravuga ndayikwambitse, ni ikimenyetso cy'urukundo ngukunda, ni isezerano dukoranye nawe iteka ryose sinzaguhemukira, ayimushiramo. Undi nawe abisubira kwambitse ikimenyetso cy'urukundo ngukunda, ni isezerano dukoranye uyu munsi sinzaguhemukira. Barangije barahoberana barasomana. Muribuka abandi babiri naberetse, dore noneho iminsi uko igenda dore uko bameze. Murabona igiti kiri hagati yayo, murabona icyo kiziriko kubaziritse, ni ukuvuga ngo ntawe ureba undi. Iyo muryamye mu gitanda umwe aba areba kaskazini undi kusini, este weste, ngo kuko ijuru n'isi bitandukanye niko no muri aya mago amera. Umwe akarara yerekeye iriya n'undi akarara yerekeye iriya, umwe akarara agona n'undi akarara yimyoza bugaca mu gitondo. Donc iriya niyo bita deadlock. Deadlock ni ukuvuga ngo batangiye gushwanyagurana, kumarana, gutandukana, kutumvikana. Wedlock ni ukuvuga ngo ni igufuri ryabahuje. Deadlock ryacitse rya gufuri ryabahuzaga. Nagira ngo ukomeze. Husband, urabona abo bantu ukuntu baziritswe bombi, barababaje, barabona banezerewe. Hari uwo byari byabahuke muri bo. Ubibona ko hari abo twicaye hanze kuriya mu mutima. Murabireba? Umwe ko arareba iriya n'undi ko arareba iriya, hagati yabo hari igiti. Hanyuma bombi bari mu mugozi, ntibashobora gutandukana kuko Bibiliya iravuga ngo ni icyaha, ariko bakanara baryana bombi baboshwe. Murabyumva neza? Ikindi ntibashobora. Aba bantu bararushye cyane, bararushye bibabaje cyane. Deadlock ni iki? Deadlock, it's a situation in which no progress can be made. Muba ahantu kimutera imbere kimusubiramo inyuma, muri ahantu hagati gusa, haba uduca bugufi haba uduca hejuru. Hari umwe asaba imbabazi, undi agahora ari Imana batazisaba, kugira ngo wongere ugire uduhoro dukeya ufite ukongera kandi ngo mbabarira basi kubabarira iki, cyangwa se ngo byandike, agahora kwandikisha inzandiko buri munsi kugira ngo ejo bitazongera. Kuko umwe yanze guca bugufi, n'uwaciye bugufi nawe bamuhaye amakondisiyo akomeye kugira ngo yongere yubake, akandika. Bwacu ikibazo cyagira agahamagara famiye ngo dore ibyo yanditse. Uriya yabyanditse ashaka amahoro, yabyanditse ko abyemeye, yarimo ashaka ngo arebe ko amahoro yaza, ariko when a deadlock yanze, bari ahantu badashobora gutera imbere, bari ahantu badashobora guprogresa. Dufite abantu benshi bameze gutya, vive à couteau tiré, bahora igihe cyose baterana inkoro. Niwe ibi birahari. Iriya migozi mubona baziritse n'ibintu byinshi, ni amafamiye bakomokamo. Ugasanga uriya bene wabo ko baramubwira uriya bakamubwira uriya, barangiza bakazirikana, mukarara mukubitana mwenyine ngo bagaramye abari bo bateranyije, kandi bo bakazara bagakomeza kwiga bagatera imbere, mwe mukarara mubona udutelefone twa buri mwanya. Abo baruzi twamubonye kandi yagiye hariye, musaza wacu yaragowe so umugore agira musaza wanyu agataha yabaye ingurube cyangwa yabaye ikimasa cyane. Wari wabona ikimasa cyane y'ikanyanga, yarabivuze mu gitabo cya Zaburi ngo amapfizi y'Ibashani ngo yasinze bagurwa ku misozi, ibimasa byasinze bari bibi. Umugabo agataha atavuga, naho bamuroze bashiki. Umugore agataha atavuga, nyina yamuzi, bamutamitse amagambo, mugahora muri deadlock igihe cyose. Kandi wewe none ukirukangira gusa ubufashanye kuri ba bandi bagucinyira bakakureka. Ibyo babwiye none kubika bibi, c'est terrible. Ibi bintu twagombye kubigenza gute bene data? Number one, husband, understand your wife. Mugabo we umva umugore wawe basi, kuko nitwe bagabo, reka tuvuge ngo nitwe bagabo. Yesu ashimwe cyane. Kuko umugabo
umugabo ni umugabo niwe waremwe mbere, umugore aremwe nyuma, sibyo? Mwababyeyi kera ba mama iyo habaga ibiryo bike nimwahaga abana tukarya mwe mukabura, siko byagendaga mu gihe cy'izana ababyeyi, ukemera kwinigira abana, uzi impamvu nuko ari mwe bakuru, twe turi abana. Muri rero ishiye umwana, umugabo niwe mukuru, niwe wavutse mbere, umugore avuka nyuma. Rero wewe hebera umugore ikaguhangana n'umugore wawe, hebera umugore ugakunda guhebera, yego harabuhebera nabo agahita gukandagira, ariko ntacyo kuko nabo barahari, uramuhebera gatoya nawe agahita akunyuzura, abo nabo ntibabura. Petero wa mbere 3:7. Ariko icyo si cyo kibazo, nta problème. namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge, mugire gute? mwerekane ubwenge. Wabisoma? mubane n'abagore banyu Mwerekane ubwenge. Mubane nabo mwerekane ubwenge, mubereke ko mukuru umugabo. mu byo mubagirira kuko bameze nk'inzabya zidahwanye. Mwerekane ubwenge, pastor conversation. Mwerekane ubwenge ku byo mubagirira. Mwerekane ko muri matiye, mufite matirite, ntugahangane n'umugore wawe. Nubwo yava mu rushaka gukubita, umugore ati ongera haciri, si wese nakunze kubita nawe, hazahita kureka. Kugira ngo agakubita kabiri, wavuga ati sheri nkubita ndagukunda. Aba ngaba ngo nukubereka gusa ubwenge, Yesu ashimwe cyane. Ngo mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge ku byo mubakorera. Amen. Nta kibazo bigirira, mubereke ubwenge mu byo mubakorera, mubakunde, mubereke ubwenge mu byo mubakorera. Komeza ngo kuko ari iki? Kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe ukomeye. Ukomeye, bameze nk'inzabya zidahwanije namwe ukomeye. Urarwana n'urwaza kandi ukomeye. Hari umubyeyi urwana n'uruhinja. Abadamu bacu ni inzabya zikeneye kuba dekore, niyo mpamvu bisiga amaruje arebe n'ibindi, kuko ni inzabya. Urwaza rugomba gutakata, ukarumenya neza, ukarusiga, ukarubumbabumba, rugasa neza. Praise the Lord. Haleluya. Ubwo ukamufata neza, ukamwambika neza, agasa neza, akarya neza, warangiza ugati sheri wewe sa neza gusa mu bantu, ibintu ndeke. Amen. Ngo abagabo no, uzi kwinjira mu rugo imirimo yose murateka, mwembi muvuye ku kazi, kugira ngo atekeye mu mwuka, mwari mu modoka imwe, wije tibihiye kandi muje mu modoka imwe, ibyo ntibishoboka. Wewe nimugera hari injira mu gikoni, uyu njyewe mbabwiye simbabesha, singira urugo ruri parfait. Mu myaka ya mbere ngiyo na madame twararwanaga cyane, nkagira ngo n'abadayimoni bamuteye, naho sinamwumvaga. Buranyumva neza, kagira ngo yatewe n'abadayimoni, amusengera naho ni igihe kibazo. Ukeza kubyumva, hari inshingano umugabo agomba gukora. Ubu ngubu turi Florida nawe, hari igihe nzamuka mu gicuku arya, nkajya mu gikoni koza amasahani, ntimuzabivuga ariko ntimuzabivuga, ntacyo nayizangirira ibanga, nakamezangirira ibanga. Nkabyuka koza amasahani, ngakoropa mu gikoni, ngakora byose, kuko niwe ukunze kujyana abana ku ishuri. Uryama atinze arabizi, wabyuka kare. Rero icyo dukora, ndabyuka nkamwoza amasahani yose, igikoni nkagikosukura neza, utuntu dushyira ku murongo, narangiza nshaka kwiryamira. Abyuka mu gitondo ajyana abana yinjira mu gikoni, umunsi wa mbere y'ejo hari marayika waraye muri iyi nzu, ndamubwira ngo bahaye, ntabwo wumvishe wose, ntabwo wabumvishe te, nabo ese ko wabonye baciye mu gikoni bogesha amasahani, nabwo baje. Ariko ibyo ni ibintu mufasha, ibyo ni ibintu mufasha, si uko mu by'ukuri abitegeka, no, ndabikora kuko ndamureba, nareba etaye uko ameze, nabona kuko ananiwe, yajyanye abana, yagize gute, nanjye ndaryamye mu gitanda, nkabyuka nkigorora, nkinanura, madamu akajya mu gikoni, yarangiza akanzanira ibiryo, kagira agasoni nta. Ariko se mfite amaboko amaguru abiri, ntari n'umucyo, turareba. Bibiliya ivuga ko ari urwabya
ugize gutya Boroshe. ngende icyabya gikomeye ndamureka akora ibintu byose Yesu ashimwe ngende icyabya gikomeye none se ntabyuka vraiment nkamufasha ijambo rya mbere iyo umurebye uzwi ubona akwiriye gufasha husband bagabo mwe ngo nimwumva abagore bawe sibyo top 5 priorities for woman in a relationship ibi bintu bitanga umugore gushaka wa mugabo turi kumwe na number 1 gushaka affection ari bitana aragushaka ko mukunda mukunde kandi mukundwa akazi iryo jisho rireba abandi bagore rihume mu izina rya Yesu benshi barava baho reka mbasabire Imana muhitemo mwenyine aho kubahumisha uhitemo kudasaba tubahumisha abagore ngo muhume oya da guhuma ngo nasize mbahumisha ni mukanuri ariko mumenya aho mukanurira Yesu ashimwe amen umugore ikintu cya mbere akeneye ku mugabo mu by'ukuri si ikintu kinini nuko abona ko mwitayeho affection ukamubaza atese wirute sheri cyangwa yaba ari mu kazi nka saa sita ukamwandikira ati sheri ko mbona muri break warangiza aratanga nuzabaza umugore ngo wariye saa sita ari ku kazi nawe ku kazi azataha avuga ngo no iyi ni ede n'isi mariage yambaje niba nari kuko kuva mu abana nduramubaza niba yari nduramubaza niba yahaze kuva mu abana nijyari wabaje madame ko yari ariko bahora kubaza sheri se wari ariko yego ego ko tundu no baradukeneye mwibuke ko men want the sex but women want a kindness, tenderness. Umugabo ikintu cya mbere akunda nuko baryama, ariko umugore ashaka ko muryama wamaje kumubwira neza. Tuvuga hindukira reka rimwe. No. Banza umubwire neza, umuprepare. Nibyo. Okay. Iyi topic ubundi reka nkavugeho gatoya n'ubwo mfite batataha n'abamaboko. But ubundi gutegura umugore mu gitanda ubihera mu gitondo muri kuri breakfast kugira ngo mujye kubana mu ijoro. So kuza wananira n'abayango hindukira none mubihera kare. Murimo musangira none muri ku meza ukuguru kwa kukamukoraho nawe ari hariya arimo. Akuko nyine warangiza ukicecekera. Wakirirwa kazunguruka. Ibyo babwira ni ukuri. Tenderness. Warangiza ukamubwira cyagiye wabona agiye gufata umugati ukawumwambura. Ati se sheri kunyambuye umugati ndashaka ugutamika. Ukamutamika. Ako kana karazunguruka nika computer yatinze gusharisha. Umunsi iyo uje mu ijoro niyo gukarabya akagushyira mu gitanda. Kuko ibyo mabwira ndabizi ko muri kibitire aba muri hano turi kumwe kutanyumva. Ndabizi ariko mugomba kubimenya mwaje mu gihugu gama. Okay. Umugabo akunda ibyo nyine byo mu gitanda ariko umugore akunda kubwirwa neza. Iyo wabwiye umugore ijambo ribiri mu babaza n'ibindi byose yari gukoreye abikora urimo uba viole. Ntabikora bimuvuye ku muti. Icyakabiri umugore akunda priorite ku mugore ni ikiganiro, communication, conversation. Umugore akunda ikiganiro, bakunda kubwirwa. Iyo wibuka dushyira twari ku kazi superviseur yakandagiye ibyo biramunezeza kumva ngo superviseur yakandagiye. Muratumva akantu gato gusa umuganirizo ugati twagiye tureze kuri feruje imodoka iducaho yiruka nk'iyasaze ahita akanura amaso ngo byagenze guteshije ibyo ariko abagabo ntibakunda gukominika araza gusa k'ibyamenya
alo reka sha kuri feri ujya twari turi kuntu bari badukandagisha umugore akazumvira mu gitanda uba wabyishe urabibwira abandi wewe ndiho n'umubiri twese iki kibazo turakigira iyo ushatse kubona uburakari bw'umugore uvuga ikintu utamubwiye kandi ukibwira undi nubwo yaba ameze atari mu mwuka ahita uvamo uwo mwanya akagufata mu ishati kandi yari mu masengesho uzabipime ni nko mu minsi yo gusenga hanyuma uvuga akantu ahita avamo akavuga ngo uvuze iki utarimbwiye uragusheri wari mu amasengesho ki kandi iyo ngeso urayigira numvira ibintu twebwe abapasiteri twarabusherera ry'umugozi tubivugira kuri podiyumu buhamya yarangiza akagukurura gahoro ngo buriya buhamya ko nanjye nari mbukeneye abagabo dematini dukunze kuvuga umugore akubaza ati se urugendo rwagiye kugira nuko cyagiye mwarambireke nyingeze i Kanombe ndagenda tugera mu Bubiligi hanyuma ngera Arizona tugize igiterane haritabiriye abantu kameme hanyuma turataha Imana ishimwe gaca ku cyumweru nafata mikoro wakoze inyigisho z'amakupure abantu barafashwa mu abantu ndi Arizona ako sinakamubwira namubwira ko naje nabwiriza ndataha urataha wagera mu rugo akazi kurukisha zose zanyigisho zose imwe ku yindi uravuga na chapitre niba ushaka kugira amakuru ariko ifoko tubumva niko Imana yabaremye bashaka kumenya uko twiriwe uko tubabwire komunike ntabwo ugenda ngo ugurishe inzu amafaranga yawe biki byose ubikore utamubwira vuga ngo communication hari ukuntu natekereza niba umwanya umwe ngaha Evarezo kuko bibiri bavuga ngo yarimo aganira n'inzoka ntiyaganire n'inzoka ngatekereza yewe Adamu agombe kuba atari yamuganirije umugore agenda mu ishyamba ashakisha uwo baganira kuko yarabuze uwo baganira njyewe madamu yavuye mu rugendo ahatangira ngo ni uko burya nageze i Kanombe imbere yanjye cyaho hari ubunyobwa ndabubona we numva ndabukumbuye kugira ngo tuzave i Kanombe honyine ntangiye kugona igihe azafatira indege igihe bazarangiza amabodingi pase ubwo ntangiye kugona nzi ko asinzira nuko mwari mugeze akavuga urabona gusuzugura ibintu byanyambwa gusheri wavuze bubaho ko naniwe ku bandi ntunanirwe iyo batelefone uhita uba muzima ariko nyine nakubwira amakuru ugakira kandi iyo umuntu anelefone sheri ndaje arimo barashakisha nuko tukaganira twarangiza akandika naza ngo hajya na nyingeze i Kanombe nuko twicaye muri sale gatandatu tugira ibitotsi bikanwaje ngasaba wa yarangije Imana nayo ntiyumva iryo sengesho kuko niko yabari izo ntibishobora gushoboka ariko Imana yabaremye ujye uha umwanya umudamu wawe muganire communication ariko umugabo aza agaceceka ukaza ubona gusa amadesisiyo ko aragutungura ubwo rugo ruba rubishe kurubamo n'umusaraba suko icya gatatu umugore akunda ikintu cyitwa honnêteté na openness umubere honnête naratangaye umugore nubwo bamubwira ati sheri mbabarira nabonye uriya ndamwifuza ahita abyumva ariko iyo urimo umuhishahisha akazabona udutelefone ukadufyunga murama ariko iyo umubwira ati sengera nagize intege nkishiraho ibirenge n'ibiganza ahita abiza kuko wabaye open iyo ubaye open arakira ariko iyo umucengacenga izana ibibazo tugomba kuba open cyane cyane ku kintu cy'ifaranga ariko ubona umugore badakunda bene wanyu none ukaza ubahera inyuma gutya mukaganira sheri urabo nabo bari inyuma barimo bakirira hariya iyo ugize chance bakagufata benshi tuzi kwisha njyewe wamvumbura buri munsi kuko simenya namwe ugatumva numvumbura uzo uzakira ntuzikugira ibibazo ni igipfu cyawe agomba kubyumva ko mugoneye ariko ngomba kwikosora
aha ugomba kuba open ukamubwira ngo ndihira abana batatu fasha abana azabanza byange ntabyumve neza ariko bimwumvisha umubwira ati nta kundi nabigenza. Ariko iyo urimo ubikora wihishe nta openness irimo, ibyo mukorana byose bizana ibibazo. Ikindi gikurikira ni financial support, gufashanya muri finance. Umugabo agomba kuprovidinga need ya family. Yego hano muri mu bihugu bifite system igoye, ariko uprovidinga inzu ni umugabo kurusha umugore. Ni umugabo niwe nyiri inzu ni y'umugabo. Ariko umugabo aricara akabwira umugore ngo wahembwa ngahe, ariko we ntamenya ayo yahembwa. Icyo ni ikibazo. Mugomba kumenyana mukavuga tukishiri, dore turakora twembi, njyewe ni umugabo uzajya ndihiye cyangwa ndihe mortgage, nawe ibiryo n'utundi tw'abana bikore nawe. Iyo mwabyumvikanye ibibazo, ariko iyo ufata n'ay'umugore ugafata n'ayawe ntumubwire biragora. Ikibazo dufite gikomeye ni ukujera finance. Hari abantu muri twebwe mu buzima bwe ntiyigaze abona $10, none yiga abona $100 piafu. Yumvaga $1 akagira ngo ni inzozi, ndetse ntabwo yigeze anarota bamuha $1, bamuhaga mu mafaranga ande kongore, ariko basigaye arota akabona $1 amuciye. Ubu mwamaze kukumenyera, kandi uko $1 rimenyera niko riryoha, uko riryoha niko rihisha, kandi uko rihisha niko rigaragara. Iza rikuze induru iyo rihishwe riza riyobera. Uzusohoka ukazana umwambaro mwiza, wasohoka ukagira undi akabimenya. $1 rihishwe. Tugomba kwiga kubagetiza amazu yacu. Ntimuzabe mu buryo bw'igiturage, mwicare murebe ku kwezi ni amafaranga dépense fixe nizi. Umuriro nangahe, amazi nangahe, inzu nangahe mupanzemo cyangwa mortgage mufite, assurance nangahe, karibira nangahe. None mugerageze mwica, nimurangiza mubazane mada uhembwa ngahe, mugabo uhembwa ngahe, mwese musange muhembwa byenda $5,000 ku kwezi. Ubwo sindavuga tax return. Mwitegereje nk'uko abakristo bategereje kugaruka kwa Yesu. Sindavuga tax return, ndavuga ayo muhembwa buri kwezi. Ayo muhembwa buri kwezi rero muricara mukavuga toke ibi kuko dusanzwe dufite dépense $3,000, twembi twinjiza $5. Dore ko tugomba gukora. Number 1, wowe mugabo ni wowe nyirizo, ishura mortgage. Nanjye bijyanye n'abana, ibijyanye no kuhaha no kugira gute nzabyibuka n'umuriro n'amazi. Ibyo mukazo ntubuzahe umugore kwishura mortgage uri umugabo, keretse ntakazi ufite cyangwa kurusha akazi gahemba neza. Ibyo ni ukumvikana, kuko inzu ni y'umugabo, si byo mwabagabo. Nawe mwabagore n'ubwifaranga nyinshi kubita umugabo ntuzamusuzugure. N'Imana yabasekeye, ariko ubundi siko byari bimeze. Yesu ashimwe cyane. Imana gusekeye rero ntugomba guseka abana. Anyway, nimumara kumvikana izi dépense muzumvikana. Amafaranga asaguka, niba hasagutse $2,000, ntimuzakore erreur yo kudasevinga muri iki gihugu. Ufate amafaranga, anyway, ndavuga abakristo bamaze gukora mu cyacumi cyabo. Mbibutse umuntu udatanga icyacumi uwo ntacyo avugana n'Imana. Anyway, reka byikore. Udatanga icyacumi ni umuvumo ugeretse ku mivumo. Ugomba kumenya amafaranga winjiza icyacumi. Icyacumi ugakuraho, mwarangiza mugakora dépense zayo. Mwarangiza dépense zayo mwaba musaguye $2,000 cyangwa $1,000, mukumvikana n'amadamu ayo mugomba gukura. Ubundi ni mugomba muri saving yanyu gushiraho amafaranga makeya. Bibiliya iravuga ngo igiti cya mbere cyeze 30, icya kabiri cyega 60, icya gatatu cyega 100. Muri bakakwiza muri ukazambuto. Ntugomba gusevinga amafaranga ari munsi ya 30% yayo wahawe. Niba mufite $1,000 mugomba gukuramo 300 mukayasevinga, cyangwa mugakuramo 600 mugasevinga mukadepasa. Mugomba kwiga kubaho bijyanye n'ubuzima bwawe. Niba muri Afrika warabeshwagaho n'amadolari 500 kabaho, naho ngaho byashoboka biterwa no kuwi program. Ariko ntuzareke gusevinga, cyane gusevingira abana. Niba uri mu byaro kiri umwana muto y'ungugu cyangwa umukobwa warayubatse,
hita ufunguza konte y'umwana uzunagamo 30 ijana wibagirwa iyo konte. Umwana azajya kugira imyaka 18 ntazakorera loan yo kuja kwiga kuri university, uzaba waramuteguriye. Ibyo niko Bibiri ivuga mu Migani 13 ku murongo wa 23 ngo umugabo mwiza ngo asigira abana be umwandu n'abuzukuruza. Donc wasigira umurage abana n'abuzukuruza. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mukore saving y'amakonte yaba na saving yanyu kugira ngo ejo muzagure ibintu bitari mu mortgage. Ikindi mugomba gutandukanya icyo mwita asset na liability. Ni ukuvuga ngo ugomba kumenya ibintu ukoresha bikakujya amafaranga n'ibyo ukoresha bikinjiza amafaranga. Iyo uguze imodoka yawe sibyo, ugomba kuyigura ari asset ukayihindura yuba, kugira ngo amafaranga uhembwe ntabaye kandi yongera kukwishyura karibira na assurance, ahubwo mu mugoroba izikora yuba yishyurira assurance niki na karibira. Hari abantu benshi kurana bakama ngo apotre ngwino ngwereke nabuze inzu ziza cyane, namubaza ngasanga n'umwenda wa miliyoni n'ibihumbi 300, nareba mu myaka 30 azaba aguze, azaba yishyuye banke miliyoni 600. Muranyumva neza? Icyo gihe ujya mu muntu iyo akubwiye ngo yaguze inzu, iyo nzu kandi akayibamo aba yakoze igihombo. Ugomba kugura inzu upangisha ikakwishyurira ya mortgage kandi igashobora kukwishyura kandi ka apartment kawe. Icyo gihe wakoze affaire nziza. Muranyumva neza? Sinema nibigisha za finance muri iki gihugu, ariko nuko nzi ko ibibazo byinshi mufite ari za economy. Ntuzishimire ngo waguze inzu y'umwenda, waguze imodoka y'umwenda, no, ahubwo wiziritse wenyine ugiye kwimanika n'ihene igiye kuyibagira kandi irabizi yonyine. Imana yambaye umugisha naguze inzu si yawe ni ya banki. Turumvikanye neza? Ahubwo icyo wakora, gura inzu, nurangiza kuyigura uyipangisha, wiyaranje ya nzu yiyishyure ibisagura hayandi make. Icyo gihe uzaba wakoze affaire nziza. Ariko reka kugura ibintu kandi bizongera kugukonsoma, iyo si karikire nziza. Ibyo babyita imbuto zaguye ku nzira, cyangwa zaguye mu maho, cyangwa zaguye ku kare. Hari imbuto z'ubwoko butatu. Hari ubutaka bw'ubwoko bune: ubutaka bw'inzira, ubutaka bw'amaho, ubutaka bw'amabuye. Ubwo bwose bufite ko tubudiringa nawe. Ariko ubutaka bwiza ni ugushyiramo ikintu bikunguka. Ikindi ni ukora business idashobora kukungukira 30%, 60%, 100% uzayireka. Business yunguka 20%, 10%, 5%, yose business mu bwami bw'Imana. Ndavuga ibyo Yesu yatubwiye. Igiti cya mbere cyeze 30, icya kabiri cyera 60, icya gatatu cyera 100. Voilà, ugomba kunguka 100%, 60%, 30%. Munsi yaho muri norme y'ubwami bw'Imana uba wahombye. Yesu abakugisha. Icyo twita rero finance cyangwa se ubukungu, umugore n'umugabo mugomba kwiga uko mutajya mu myenda myinshi. Sivuze ko kujya mu myenda bitabaho, bibaho, ariko mugomba kwiga na sorti uko muyivamo. Umwenda ufashe ukakuzarira ikindi kintu. Nk'ubu nkagura kamyo y'umwenda, iyo kamyo ngabanze ko ngiye kuyikoresha, kandi uko nyikoresha iranishyurira banki ibashe no kumbeshaho. Iyo ni asset. Uba wakoze neza. Nk'ubu nkagura agakiyosike, nkakagura mu mwenda, ariko nkabanze kwibika imwo bizabasha kwishyura wa mwenda kandi nkagira icyo nsagura. Iyo ni affaire. Ariko kugura ikintu usongera kandi gukura amafaranga umufuka ngo mwongere kandi ukigaburira. Uguze imodoka kongera gukura amafaranga ugashyira assurance yawe. Nanani ya modoka ugomba kwigaburira kandi ikigaburira assurance. Turumvikana? Okay, reka ndeke ntimurahagera aho ngaho. Dukeya mufite n'imyenda mufite, mwabijera gute? Dukeya mufite n'imyenda kugira ngo muzagire sorti ibiva muzumvikana. Mubanze mwicare mumenye amadepanse mukora buri kwezi. Ibi bisaba umuntu yize finance, afite literacy muri finance. No, bisaba reality. Murya ngahe, mutanga ngahe, mugira ngahe, mwinjiza ngahe. Nimusanga amafaranga mu depanse arenza yo mwinjiza, muhagarike, muva aho hantu hari muri mujya ahantu haciriritse. Ariko mufite mu bitekerezo kuzava mu bwiza mutajya mu buyenzi, muva mu bwiza mu giciriritse. Murabyumva neza?
ugomba kuva mu bwiza ujya mu bundi, ruva mu bwiza ujya mu buyenzi. Yesu ashimwe. Ibyo bisaba kwicara mukavugana mugaplanifya. Ariko rero hindure sihari niya communication. Hari abagabo badashaka kuvuga. Iyo deje ufite umugabo umeze gutyo, menya ko ari umuntu musana utari umugabo. Icya gatanu ni family commitment, icyo twita responsibility. Umugabo agomba kuba responsable. Family commitment, ugakunda abana bawe, ugakunda umugore wawe. Yewe niba mudanafite n'abana, ugakunda urugo rwawe, ugakunda umugore wawe, ugakunda umugabo wawe. Family commitment ni wowe ugomba kumenya niba itara ryapfuye. Apana ngo madamu uri rariya hejuru ry'atara ryagiye. Nasaza abadamu biri nimwe bakanishi, nimwe bakini. Kandi siko byari bimeze iwacu ke muri Afurika. Ariko madamu tuzahora mu nzu y'ikizima kuko udashira mu ampure hariya. Ubundi ampure ni umugabo yigeze akayishira. Njye nibyo narinzi. Mwebwe byagenze gute? Siko bimeze. Yayishiramo kumvikanya ariko ntiyayishiramo kuvuga gahato. Family responsibility. Imbere y'umugore n'abana ukaba responsable w'abana, ukamenya amadevoir y'abana. Iki gihugu ni igihugu cy'abanebwe. Education y'iki gihugu iragenda ikarundira abana ama homework, barangiza bagataha mu rugo. Yahura na nyinushe d'abord benshi aronga abagore batize warangiza ngo ariko madamu ko umwana atarangije devoir, ntazi na devoir icyo aricyo, ntazi niyo bijya warangiza ngo gukoresha umwana devoir. Umwana nawe kuko azi ko nyina atazi ikintu akamutirika mu cyongereza, mama rero wayira ati mwana wa iryamije umwana agataha amadevoir nuko abana bacu bava mu mashuri meza bakagenda bamanura mu maprofesiyo. Ubundi iyo bimeze gutya ni papa ugomba kumenya, assuming ko na papa kize nawe kuko bibaho. Niba na papa wahize abanyamerika bose muri innovation na technology, ni umuhungu w'umurundi ariko wize Imana mu bwenge, ubu ni umuntu ukomeye cyane muri icyo kigo. Bombi ni umudamu ni analyste financier ukomeye cyane muri icyo kigo, ayoboye abantu benshi cyane. Kariya ka Claudine mwabona kari. Donc kubera iki bize neza, wowe kiwize neza ariko uri mu gihugu umwana wawe yakwiga neza. Nigiye kuri Debijombo ndi yahise ipfa ndangije. Iyo ngiye kubaho ndinafu utwararangije ninjye promotion yanyu ihita ipfa. N'ubu ngubu ngiye kumbagira ngo se nigiye urambariza iki kuko simfite aho mbera. Kubera iki kuko ngewe sinagize amahirwe yo kwiga kuri university nziza. Abana banjye bari muri iki gihugu, abana bari muri iki gihugu, reka abana bacu bige neza. Ikindi gihugu cya politiki icyo bikora umugore bikora umugabo, ugasetinga structure yo mu rugo ukavuga ngo abana banjye bazigira Harvard, ukavuga umwana wanjye azigira Columbia, umwana wanjye aziga Stanford. Ukabishyira mu mutwe ukabireba, ukabiparira, ukabisipikinga, ukabirota, ukazatura, ukabimamagara, Harvard mu izina rya Yesu ukabivuga. Ibyo bivuga umugabo n'ibivuga umugore, vuga ngo amen. Kuko kujya muri ayo mashuri si umugore n'umugabo, ni decision y'umugabo. Hey ukaragutera amada ntumenye uko barera pafu uri mwaka urataye uri mwaka tuzi nuko umwana yiga neza uko icyo ni cyane crime contre l'humanité. Bakuzukuri kumzara ntumenye niba umwana yiga ukabona gusa yataje dadi nawe uri ku internet na YouTube gusa nakiki. No, fata umwana bazo umwana wize wakoze devoir turere mu nama zo kwishuri uzujyayo. Ndi muza mujya ku nama z'ishuri, hari n'abandi bazamenya amabursa wava, nibo bazamenya imirimo ya communauté. Umwana ashobora kwiga akazabona burse, hari n'abazamenya uko bakora za ya teste atuma abantu bazabona burse. Ariko kuko utabizi uramwohereza hati bavuze iki, bakabohereza message ngo muzitaba ababyeyi muze ku ishuri. Kubera iki ndabumva sometimes ntimwumva icyongereza ariko pfa kugira babone ngo waje
n'ubundi icyongereza si ururimi rwawe niba vuba wegera umuntu mubwira ati I don't understand ejo bazakuzana umu interprete kuko bazi ko kandi muri ya kominote y'ababyeyi bahuriye hariya nibo bazabona ko ufite ikibazo bagushakira ukikemura niko babayeho muri iki gihugu ariko mwe muragenda mukaba mwenyine ntimwegera abantu mukamenya gusa guhaha ubugari bw'abanyafurika ntibumenye ko hari ayandi maduka uko mwese mwajya mwamenye amaduka y'ubugari bw'abanyafurika ntimushobora kumenya ayandi muve muri ibyo bintu mwiyentegere mujye mu bandi bantu muba responsable. Amen. Amen. Family commitment. Umuntu agomba kugira commitment za family. Amen. Amen. Nari munganira umuhungu wanjye yanyandikiye mu mwanya Elisa. Yambwiye ngo ntabwo yansabye kubivuga ariko reka mbivuge. Yambwiye hi dad ngwino isoma ngwino isoma batagira ngo ko nabeshye somaga ko hejuru. Elise yiga ku ishuri ry'abakristo Liberty University iba Virginia. Can you read aha hejuru? Hey Dad, I'm so filled with the Holy Spirit. Hey Dad, I'm so filled with the Holy Spirit and joy, but it's hard for me, especially here at Liberty University. Liberty University It looks like no one has sent joy. It looks like no one has sent joy. Umunezero ufite nabuze undi muntu ufite ndi mu mwuka wera ndanezera ko ndareba abandi bantu habona batawufite. So it's difficult for me to even calm down the spirit in me. Bati tema ndi mu mwuka nananiye gukalima ibyo umunezero n'umwuka. So please pray for me. Bati data senge namusubije. Glory to God. Namubwiye Imana ishimwe. Yes, no one can help you because it is self-experience. So what you need to do is to read the Word of God and ask the Holy Spirit to help you. Because the Holy Spirit is human. He understands our feelings and thoughts. Okay, thanks. Today, 10:43 a.m. Murani baneza none mugakomunika kakubwira uko bimeze yakubwira uko arimo yumva ati kubu ndi mu mwuka wera ndanezerewe ariko ndabona abandi atari ko bameze mbigenze bati kandi umwuka wera yananiye guceceka nawe ndegera abandi bose gacanga ngo mbahobere nishimye ariko ukabona bari strength ngire babyeyi muraho nimugire family commitment. Mwite ku bana, mwite ku rugo, wite ku mugabo, wite ku mugore wawe. Amen. Wife, understand your husband. Nawe mugore rero umva umugabo wawe. Petero imigani 14 amabari samba. Sorry. Somera vuba. Mugore nawe umva umugabo wawe. Imigani 14:1. Umugore w'umutima wese yubaka urugo. Umugore w'umutima agira ati yubaka urugo. Good. Petero wa mbere 3:5. Abagore bera ba kera biringiraga Imana. Abagore ba kera biringiraga Imana. Niko biringishaga
bagandukira abagabo babo. bagandukiraga abagabo babo Kuko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we. Namwe muri abana b'uwo niba mukora neza ntimugire ubwoba urahamura. Sara yitaga Aburahamu uraho umutware ariko barita Polo uraho umwino yamwitaga umutware. Anyway ibyo amazina reka tubireke. Umugore nawe umva umugabo wawe, hari top priority eshanu ugomba kumenya ku mugabo wawe. Wa mugore ikintu cya mbere ugomba kumenya ku mugabo wawe nicyo bita sexual fulfillment. Every husband wants 100% participation and enthusiasm. Umugabo wawe waruhuka ari uko mwabanye mu rukundo. Iyo rero nawe utangira kugira amakari ntukora ntunyegere uba wabyishe, kuko nawe ahangaha ashobora guhita asohoka akagenda cyangwa se akagira ukwezi atavuze, ukibaza igituma atavuze, ariko kuri we icyo it means a lot. Niko abagabo bateye. Number 2, recreation companionship, know what he likes. Ukamenya ibyo umugabo wawe akunda, ibyo umugabo wawe ashaka, nibiki bimunezeza nyuma y'akazi, nyuma y'iki umugabo wanjye akunda iki. Ushobora gukunda kureba televiziyo, kureba nani, ukamenya igihe umuganiriza n'ikindi, ukamenya ukiga, ukamenya ibyo akunda. Icya gatatu, be always attractive. Do your best to look your best. Cyo mwita makeover. Umugore agomba gusa neza. Umugabo akunda kubona umugore usa neza. Waba kecura wagira gute, kecura n'ubwiza. Sa neza, wambare neza, use neza. Hapana kumuca iruhande, mumbabarire kubivuga gutyo. Nta nasutiye amashereka yuzuye umupira hariya. Umugabo ashaka ko uri pro usa neza. Yego uri mu bikoni n'ibindi birumvikana, ariko ugomba kuba attractive, ugomba gusa neza. Ukisiga ari kucyo imwe mu cyumweru ukazusohoka ukajya muri salon bakakoza inzara nawe bakakora ka massage, akabikora bakagasiga amavuta kugira ngo imyate n'amagabo iveho, umubiri wawe ube mwiza, bagusiga imbiribiri nagukora wumva akabiri karoroshye karanoze, apana kuzana umubiri w'umukaceri yakora akagira ngo afashe ibuye. Icyo gihe iyo amukije udakumva udutoki twe turoroshye, bihera mu kiganza bikamanuka n'ahandi. Rero ugomba kuba uri attractive. Abadamu, ikindi kintu cyitwa isuku, mbabarire, ugomba kugira isuku, ukamenya uko wiyoza, uko wiyuhagira neza. Waba ufite igikara, igikara ugafata citro, indimu, ukazusiga mu kwaha, icyo gihe utangira kubirwanya, ntukazuce iruhande rw'abantu ngo hasigare impumuro, no. Ugomba kumenya hari izindi ndwara zifata mu myanya y'ibitsina, ukumva irahumura nk'isamaki, bijya bigira umuti ujya kwa muganga bakakuvura igashira. Donc ni uburwayi urahaba, ugomba kubwivuza ntukagira ikindi. Hari abadamu baba barabyaye cyane none bakagira ibibazo bya fistule, bakagira ibibazo byo gupasukanya hasi, none igihe cyose agashobora kuba yakwihagarika atabishatse. Ibyo ni indwara, kwihagarika atabishatse. Icyo gihe barayivura igakira, cyangwa se itanabashe gukira, hari ukuntu wambara pampers, muba mubizanye n'umugabo ukambara pampers kugira ngo utabasha guhumurana. Donc hari uburyo bw'isuku umuntu akora. Iyo udakoze ubwo buryo bw'isuku usanga inzu irimo ibibazo. Ikindi nk'abakobwa, abadamu bato mubikunda kujya mu mihango, ni ukumenya aho mubika ya makotegisi yanyu neza, apana kubyandaraza ngo ubone umwanya araje muri salo mwicaye agikuruye akizana mu bantu mwese mwicaye. No. Biriya ni ibintu mugomba kwirinda cyane. Umugore ugomba kumenya kubika ibintu, kuko abana ni bato, yarinjira akajyamo agasambagura ibirimo byose akabizana muri salo, twicaye twese tukabibona. Rero biriya bintu ndasaba ko mugomba kugira ahantu mubibika hejuru umwana atagera. Turumvikanye?
be attractive. Ujye witera agaparufe keza gatuma umugabo akumva kamuhumurira akagukunda. Sibyo? Non, c'est comme ça. Umubiri wacu ugira chaleur udégage. Rero hari uduparufe witera bigatuma uhumura neza. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Rero umugabo wese ni attractive ku muntu uhumura neza. Mu kilometero umugabo hanyuze umukobwa aha ufite amazuru ameze gutyo akiri umukobwa agahita akurikira rero kuko avuye mu munuko iwe yumvisha akaboneri kandi ke izo mugomba kubimenya. Yesu ashimwe cyane. Be a domestic support. Be a good mother, a manager of your home. Ba umubyeyi wo mu nzu umenye ko abana bariye baryamye kare. Donc hari utuntu tw'umumama mu rugo ugomba kwita ku tuntu two mu rugo. Ikindi, men like to be admired by their wives. Abagabo bakunda ko umugore wamubwira ati shiri uyu munsi wambaye neza umva rwose umugabo wanjye byane na Yesu akundindi ukuntu uyu munsi urasa neza cyane Yesu akundindi akagenderaho n'umurebye wese ntamubona ko umugabo yavuze ngo Yesu akundindi. Ifa kwiga kubwira abagabo banyu neza. Apana bijya byangiza abanyafrika byo gupfana mu mutima n'uwa mubwira ati sheri wambaye neza cyangwa wambaye nabi. Noneho umubwira ati dusohoka wambaye garuka umufata ukuboko iyo umubwira ati sheri nakewe ngwino ahita aza wese yikuruza kuko abanezerewe n'ibigufu bye byose nakunanira ahita ariko umugore vraiment kuri gato yewe ni ariko kura gukwega ahita arakwegeka kuko arabikunda arashaka kuba admire. Hanyuma ubwira ngo kuramo isheni ndisa n'iyi iyi karavate ndisa n'iyi ariko sheri waje ubimpangira hakiri kare atambara vuba umugabo akateza agenda uwo munsi agaterwa yagize umugore kabisa bo siko yanyambitse neza. Ntibazakumenya ngo kuri biruda zazamwe ngo uri smart wiki ngo n'abasimayire taza asimayiringa azwa bimwambitse ubona nawe kumubona gusa kintu muri kagiye nicyo gipantaro yisa gisenya. Donc umugabo akagenda gutyo nuko bavandimwe rero nuko abagabo bagomba kubana. Ndangiza rero Petero wa mbere 3:8 finally all of you be of one mind. Dusomere be of one mind ngo mwese mugire igitekerezo kimwe ibisigaye mwese muhuze imitima mubabarane muhuze imitima imwe mubabarane kandi mukundane nk'abavandimwe mugirirane imbabazi mwicisha bugufi mu mitima. Ntimukiture umuntu inabi yabagiriye cyangwa igitutsi yabatutse. Ntukiture umuntu inabi n'igitutsi yagututse ahubwo mumwiture kumusabira umugisha kuko ari byo mwahamagariwe. Amen. Murabona uriya mugore n'umugabo wambwira umutwe w'umugore uri n'umutwe w'umugabo uri. Umutwe w'umugabo uri mu mugore, umutwe w'umugore uri mu mwabibonye. Ese wari waza ku kazi ugasiga utekereza umugabo nawe yari yagenda akagutekereza umutwe we ahita awujyana wose. Sheri na muri iri joro ari ufite ndawujyanye akawukuramo akawujyana nawe nuko. Ariko ibi birasaba ngo mugire ibitekerezo mugire umutima mugire ubwenge urukundo mukundane mugire imbabazi ndimwiturane kiri kukiri dore urugo Imana yifuza. Atari uko gusa gufatanye mu bitugu nk'abaje ba mbere, atari uko gusa museka, mushobora guseka mudakundanye, mushobora gufatana mudakundanye. Dore Imana ishaka umutima umwe, muhuje umutima muhuje ibitekerezo. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha. Ndashaka kubabaza rero, mushobora kubaza ibibazo iminota nk'ingahe waruje? Come.
watinze ibibazo ndagira ngo twihute nibura ndaho abantu batatu muhe mikoro papa can you give him a mic uriya hariya ninde wundi hanyuma umuvandimwe hano nawe ninde hari undi wa nyuma ndashaka umudamu nta mudamu ushaka kubaza murakoze cyane kuduha uyu mwanya ndagaruka ku nyigisho mwabwirije aribyo bise specific functions z'umuryango muvugamo iya mbere ko ari procreation yayivuga kororoka na multiplication kugwira nabijanishije tekereza ku nyigisho ziri hanze ibyo bakunze kwita ama naissance désirable kugira umubare w'abana wifuza na espacement ukavuga uti ushaka ngo bakurikirane mu buryo bw'imyaka 3 cyangwa 5 ibyo birango bigerweho hari pratique zihari hari n'ibigomba gukoreshwa kugira ngo iyo espacement wenda hari zikunde nkabaza mbese uko kwigimita mu kugira umubare w'abantu runaka n'ibindi bishobora gukoreshwa muri espacement nshaka kumenya volonté y'Imana muri icyo kintu icyo ni kimwe ikibazo cya kabiri nshaka kubaza nanone niya specific function wavuze ya kabiri ijyanye na dominion cyangwa se gutegeka kuko uwo yari role y'umuryango kandi mwavuze ko itorero n'umuryango ari zo institution zibiri Imana yashizeho ariko ngasanga ni nkaho amatorero y'ubu ngubu iyo institution yindi ya kabiri y'umuryango yinegereje izi nyigisho nazumvishije ni zidasanzwe ariko ntizigira umwanya mu bantu ndatekereza ko abayobozi b'amatorero barahangana ni bakeya bashobora kuba bagira izi nyigisho mu matorero yabo wenda ndege kubaza wenyine ikibaze abayobozi b'amatorero bose barahangana ese izi nyigisho nimba bumvishe ko zifite umumaro ntizigomba kuba zahabwa umwanya kandi uhagije mu nsengero zacu zose aka gatatu kijyanye n'imfashanyigisho uwazikenera yazibona murakoze rwose reka dusubize vuba vuba kugira ngo tujye kwa n'abandi icyambere wowe bagiye atese ko Imana avuga ngo tuzabe twororoke none ubu hakaba hari abifungisha ese kwifungisha Imana bishaka cyangwa se ni ubuhe buryo bwo kwifungisha bwiza sibyo ndagira ngo ni nk'uko ubushake bw'Imana ntugira gutera ya narimo nshakisha ijambo hano anyway ariko reka bivuge reka mvuge gutya Imana imaze ikintu gikomeye Imana yahaye umuntu kubita izi nyamaswa n'ubwenge igihe cya Adamu na Eva iyo Imana ivuga ngo mubyare mworoke perception y'Imana uko Imana ibona ibintu nuko ivuga ibintu bitandukanye uko tubibona Adamu ntabwo ari wo wuzuzaga isi n'ubundi si byo bikoze ariko ni kugenda bivuze abana n'abuzukuru n'Imana system sibyo ni ukuvuga ngo ngewe abo nzaye ngomba kuba nabo mbashakira uburyo nabo bazakomeza babyara iyo urebye hari igihe umugore arangiriza kubyara hari n'abandi kubera ibibazo bihari bahagarika hakiri kare kubera indwara kubera uburyo babyayemo kubera ibibazo bitandukanye bigatuma bahagarika rero hari aho birirwa ngo yabyawe ngo ntiyabyawe n'ubushake bw'umugore n'umugabo kugira ngo muri Yohana igice cya mbere sinarimo amabona
ni ukuvuga ngo ubwo bushake bubaho. Imana yaduhaye niya system, Imana yaduhaye ubwo bushake. Ushobora kubyara batatu, ushobora kubyara bane, ufite ubwo bushake, ufite iyo intelligence, ufite iyo peut-être uburyo ntekereza. Hari uburyo nk'abana b'Imana, sinzi umuganga, simbizi, hari abaganga badufasha, sinzi uburyo, ariko hari uburyo bumwe budakunze gushirikirwa n'abakozi b'Imana benshi, n'iki ikintu bita sterile. Numva ko sinzi umuganga mbimenye ko numva ko sterile yo ihuza intanga, yica intanga hamwe n'imbuto y'umugore bimaze guhura, ikica ya mbuto. Ariko hari izindi metode zikora mu buryo ntibihure icyo gihugu bw'ingobo butaraba. Izo nazo kandi zigaterwa n'umubiri w'umuntu. Ndagira ngo ni byiza ko umudamu ajya kwa muganga bakareba organisme yuko iteye n'ibindi bakamufasha. Ariko kuvuga ngo guhagarika imbyaro kugira gute ngo ni icyaha, njyewe simbi, iyi ni point de vue yanjye, njyewe simbi conseil abakristo banjye. Iyo ushatse kwifungisha mwabyumvikanye n'umugabo, turakugira inama, tukakuzanira umuganga mu rusengero akakubwira metode mukoresha, kuko nitwakwemerera umuntu guhora byara afite ikibazo. Ariko hari ubundi buryo tubabwira bashobora babishoboye bwo kwirinda. Hari abo bicika, ariko abenshi iyo babishoboye baririnda, bafite ukuntu birinda, bakamenya igihe umudamu ashobora gusama, none bakabikarikira bonyine, bakamenya ko en fait ayo ni amahugurwa ya counseling ndavuga. Ariko gusa icyo mvuga kuri njyewe, kuba umuntu yahagarika inzara akaziringaniza, kuri njyewe simbibwira abakristo banyu ngo ni icyaha. Kiba icyaha inzira zende bakoze itari yo kwica umwana mu nda. Ariko ku zindi metode, ibi mu mbabare ndavugana n'abantu bafite amadini menshi, muyoboye abakristo benshi, mufite uko mwigisha abana, ariko twabacu aho ngaho dufite uko turabashyigikira, ariko tukabafasha uko babigenza, cyane cyane nk'ibibazo byinshi. Njyewe nakundaga kubyara abana benshi, nari mbikunze cyane, ariko twabyaye batatu, umwe yarapfuye, madame bamubaze kane. Hano muri Amerika barambwira ati ntibishoboka, tazongera kubyara bwa gatanu kuko basanze zamuteza ibibazo. Turahagarika. Uburyo twahagaritse rero sinabibabwira, muzaze mu mbazi. Turi twembi, sinabivuga kuri mikoro. Gusa twarahagaritse kubyara juste kubera ubuzima bwe. Ntitwabihagaritse kuko njyewe numvaga ari byo, no, nabonye risike yararimo, kuko n'igihe cyose yabyaraga afite tension yo hejuru cyane, mu buryo nk'umwana wa mbere ari madame twari tumubuze, ni wa kabiri twari tumubuze. Nicyo cyatumye ahenshi njyewe nza kubyara ino, kuko baramukurikiranaga. Ntabwo naje kubyara ino kuko nashatse kubyara ino, byari ibibazo. Mu Rwanda baramubaza ubwa mbere, bamubaga nabi, baramwangiza mu nda. Bamwangije rero badusaba kuzatujya ahantu bamukurikirana, bafite ibyuma bishoboka byose. Urumva ngicyo rero si ikintu bavuga ngo ngo ndabwira ngo madame komeza uzaye. Oya, aho nabikora nihereyeho urugero kugira ngo ntavuga urw'abandi. Icyakabiri aho ngo se izi nyigisho murazifuza ko zakomeza, up to you. Nimwumva muzikeneye, ibi ngibi mu by'ukuri iyi introduction